Uyu nguyu ni Yavugende, akaba ari we uyobora ingabo z'abawigina, akaba ari nawe washinze uyu mutwe wa Wigina Group. Avuyeyo aravuga ati: turashaka kubwira Ukraine, turabizi ko ifite ubwoba bwinshi bw'uko dushobora kugerageza kubakubita tukabambura Bakhmut. Tubashije kwimura itariki yo kuzafata Bakhmut, Bakhmut tuzakenera kuyifata mu kwezi kwa gatatu kurangira. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni very frank nk'uko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu kugira ngo tubane muri aya makuru atari ivumbi, tubagezaho umunsi ku wundi. Nizere ko niba uri mushyashya aribwo bwa mbere waba ugeze kuri Rwanda Paparazzi TV, gerageza udukandire kuri subscribe kandi uyisangize n'abandi iyo link. Uzaba ukoze ibintu bikomeye cyane uteye itafari kuri Rwanda Paparazzi TV, turabemera cyane. Wewe w'umusangwa duhorana mu makuru hano ndetse wamaze kuba memba, ibyo ugomba gukora urabizi. Fata iyo link zose uko ziza, mujye muzitera kuri stati zanyu nk'uko nanjye marabigenje. Namwe ubwo mba muzanye abantu benshi ku buryo utashobora kubyiyumvisha. Niba amaze kubikora, Imana ikumpere umugisha, reka nirukanke njye mu makuru atari ivumbi. Uyu nguyu ni Yavugende, akaba ari we uyobora ingabo z'abawigina, akaba ari nawe washinze uyu mutwe wa Wigina Group. Avuyeyo aravuga ati: turashaka kubwira Ukraine, turabizi ko ifite ubwoba bwinshi bw'uko dushobora kugerageza kubakubita tukabambura Bakhmut. Tubashije kwimura itariki yo kuzafata Bakhmut, Bakhmut tuzakenera kuyifata mu kwezi kwa gatatu kurangira. Ndetse ibi ngibi ubwo yabitangazaga harimo amaze kubyandika kuri Twitter ye, havuyeyo abantu benshi baramukwena, baramubwira ati ahubwo Ukraine yabananije kugera muri Bakhmut. Ndetse we mu busobanuro bwe yavugaga yuko nubwo baba bari kurwana bwose, baba bafite umukuru wabo w'ikirenga ariwe Perezida Vladimir Putin, ngo ibyo aba yababwiye cyangwa ibyo yabasabye nibyo bagomba gukora. Ni ukuvuga ngo mu minsi ishize aba bagabo ndetse aba Wigina Group ndetse n'abasirikare b'Abarusiya bari bakataje cyane, bari gutera icyokere gikomeye cyane hano muri Bakhmut, bigaragara ko ahubwo ndetse n'amagambo bagendaga batangaza ya buri kanya bayandika ku mbuga nkoranyambaga, wabonaga rwose barimo barwanira cyane kuri social media kuruta uko baba bari mu rutabaro. Ariko Ukraine yakomeje kwihagararaho nayo mu majyepfo, aho yakubitaga Abarusiya ndetse igakomeza inabatega imitego yabo y'amabombe ikajya ibashibukana. Ibi byose byarabaye kandi n'ubundi abawigina babaga babizi yuko byanze bikunze nabo bari kurwana nabo atari abana, hari abagabo. Ahubwo bamwe baho bakwenenaga uyu mugabo, bamubwiraga bati: erega Ukraine mwarayivogereye. Abandi bakavuga ibyo bishakiye, bakavuga bati: wigina muradusebeje, mwakabaye muri kuvuga yuko Bakhmut mwamaze kuyifata, none tangiye kuvuga ngo mu kwezi kwa gatatu ngo nibwo muzaba mwongeye kuyigabaho ibitero, ngo nako nibwo mutekereza kuzongera kuyifata ngo mugiye kuguma mu birindiro byanyu. Ibi byatangajwe n'uyu mugabo ari we muyobozi wa Wigina, ubwo yavuye akabyandika ku rukuta rwe rwa Twitter akavuga ati: Ukraine ndashaka kubahumuriza, nimugira ikibazo ntabwo ubu ngubu dufite gahunda yo guhita tubafatana Bakhmut, ahubwo tuzongera kubataka neza mu kwezi kwa gatatu kurangira, nibwo tuzaba twongeye kugaruka. Ahita avuga ati, ashiraho amagambo agira ati: natwe tuba dufite abadukuriye mu by'intambara, iyo batubwiye bati mugende gahoro tugenda gahoro, bavuga ati musekure tugasekura. Rero natwe nk'uko dufite abayobozi bacu baba badukurikiranira hafi ku bijyanye n'uru rugamba, niba batubwiye bati mugende buhoro akariro gake na feri, tugomba gushiramo feri. Ariko kugeza ubu ngubu amakuru ahari nuko Ukraine igomba kurya igatuza ndetse bagakaza n'umutekano wabo, kuko ubwoba bari bafite, bari bamaze iminsi bafite ubwoba bwa Wigina ndetse n'ingabo z'Abarusiya, bavuga bati uko bimeze kose Bakhmut turaza kuyibambura. Ariko
mashamba abwire yuko tuzongera gutana namwe mu bashati neza mu kwezi kwa gatatu, ariko kandi nimutugabaho ibitero mu birindiro byacu tuzabasekura. Nimukomeza kugutuza nimutugabaho ibitero ku birindiro byacu, ntabwo tuzabatera natwe tuzaturiza aho turi. Gusa mu kwezi kwa gatatu nibwo turi gutekereza yuko urugamba rwaho rwahangaha cyane cyane rukarishye aribwo tuzaba twongeye kurugarukamo. Ibi ngibi nubwo yabivuze, Ukraine ntabwo yabyemeye, ahubwo Ukraine yakomeje ivuga iti ibyo mwavuga byose nta kintu na kimwe gishobora kudukanga. Ikindi cya kabiri ni uko tugomba kuba tubizi neza yuko mwirirwa mutanga amatangazo muvuga ko hari ibice bimwe na bimwe mwafashe cyangwa se mutekereza kujya gufata, ariko nyuma mukavuga yuko mutari buze kurwana tukabasanga mwisanze murimo murwana n'ingabo zacu. Minisiteri y'ingabo uyu nguyu ni Alexei Zanikov, niwe wavuyeyo aravuga ati ingabo za Ukraine ziri muri Bakamuti, ntimwizere ibi bintu byose aba barusiya barimo baratangaza, mube maso ahubwo mukomeze murinde ibirindiro byanyu aho muri, kuko abangaba turabamenyereye mudakangwa n'ibyo bavuze. Mwebwe muryamira amajanja ndetse n'abadafite imbunda mwe mubivuge tuziboherereze, ariko ibintu byo kuvuga ngo murarejeye gatoya ngo kuko uyu mugabo yavuze yuko bazongera kubagaba yuko ibitero mu kwezi kwa gatatu. Nuko bajijisha ntabwo batekereza kureka kugaba ibitero kuri Bakamuti, kuko Bakamuti barayizi, ntabwo bari kuyirwaniramo cyangwa bayirwaniramo batazi igice bashaka icyo ari cyo, barayizi bihagije. Ndetse ibyo ngibyo babivugisha bavuga ngo ejo cyangwa ejo bundi tuzagaruka, reka ni imitwe y'Abarusiya ndetse n'aba baba wigina ni ukugira ngo babajijishe ubundi bazabakubita amajigo bayamene. Ahubwo mwebwe mube muri standby mubiteguye, isaha n'isaha nibagaruka cyangwa babagabye ibitero namwe muhite mubahagurukana, kuko turabizi neza ko badashobora guhara kurwana kuva bariyemeje kuza kurwana muri Bakamuti. N'ubundi niyo bararikiye ni nayo bashaka, natwe rero ntitugomba kuregeza ngo twumve yuko batubwiye ko batazongera kurasa ku ngabo zacu ngo twumve ko birangiriye aho ngaho. Minisiteri y'ingabo nanone yongeye iratangaza iravuga iti ku munsi w'ejo twabambuye imijyi ibiri mu majyepfo, ndetse n'uwa gatatu niwo twari tukiri guhanganiramo nabo kugira ngo nabo tuwubirukanemo. Ariko kandi ibi ngibi ubwo babivugaga yuko bagiye kuba bahagaritse kurwana, Abarusiya ntabwo bigeze bongera kugira kuraje yo kongera guhangana n'ingabo z'abanya Ukraine. Ntabwo turamenya neza ukuntu byabagendekeye, ariko ni imitwe yabo turabazi ni kuri abamera, baraza bakiyorobeka bakavuga ngo bahagaritse kurwana, kandi baba bari kubeshya. Ntabwo baba bahagaritse kurwana ahubwo baba bari kujijisha kugira ngo barebe niba koko ingabo za Ukraine zashiramo kuregeza, ubundi bagahita bagaruka babarasaho mu buryo bukomeye cyane. Ukraine nayo yavuze ko iri tayari gukomeza kurinda ibirindiro byayo hano muri Bakamuti, ndetse bavuga ko uko byagenda kose Bakamuti badashobora kuzayivamo ngo ni umujyi wabo. Ndetse n'ikindi cya kabiri, buri gace kose ka Ukraine aho kari hose bazakagombora mu gihe bazaba bahawe ibirwanisho bijyanye n'igihe, ndetse bishobora guhangana n'ingabo z'Abarusiya. Ukraine ntabwo igicika intege, ikomeza ivuga iti tuzagaruza ibice byacu byose uko bimeze kose, nta munsi n'umwe tuzigera duhagarika kurwana, tuzakomeza duhangane nabo mpaka kugera ku munota wa nyuma. Ntabwo tuzigera twemera n'igice kindi cya Ukraine kongera kujyanwa n'Uburusiya. Ukraine ibi ngibi ubwo yabivugaga, n'ubwo yabivugaga hariho ibice bimwe na bimwe nko muri Zaporizhia, hakaba hariho n'ibindi bice nko mu bice bya Donetsk mu majyepfo. N'ubwo ivuga ibi Abarusiya barayikubita batanzitse bakanayikuraho ibice bimwe na bimwe, naho ubundi mubiyenda nk'ano muri Bakamuti naho mu burasirazuba naho umuriro urahaka, kuko n'ubundi hariyo abawigina kandi ubona ko bakomeza kuzonga ingabo za Ukraine.
ahubwo Ukraine ahantu yari ihagaze neza kugeza ubu ni muri Stakhanova, aho barimo barakubita n'Abarusiya kugeza ubwo banabambuye n'umujyi witwa Zolate wari warafashwe n'umusirikare witwa Rosian. Barabakubise bagenda babasubiza inyuma kugeza ubwo bageze n'aho babambura umujyi wa Stakhanova Rosian yari yarabafatiye. Noneho mu kuva muri uwo mujyi bakomeza barwana bigizayo ingabo z'Abarusiya. Ubungubu aho bari ni mu nkengero za Zolate, ariko Zolate yaguye mu maboko y'Abanya-Ukraine bongeye barayifata. Ngayo nguko kongera ngo murabyumva ibiri kubera mu kibuga cy'imirwano. Twebwe turahari gatanu kuri gatanu mu kanya ndakujyana Lobizine ndetse na Krimera, aho hose naho tuba tuhagera kugira ngo turebe ibiri kuvugwa. Ntimukajye mwumva ba bandi bababeshya bakirirwa bakubita amakuru y'ibihuha gusa, ariko jyewe mba ndiho eban umurongo ku murongo mba nyafite amakuru. Niba mwumva mushaka kubeshywa nababwira iki? Cyane cyane abakunda kubeshywa ni Abarusi. Iyo ubabwiye akantu ko kubabeshya barishima cyane, yewe na byerimenya bayigura. Ariko jyewe sinzababeshya, nzabakubita amakuru nyayo. Uwumva ashaka kunyemera nyemere, utabishaka abireke. Reka twikomereze mu yandi makuru.